ku mabati ndamubuze, mu byikoni ndamubuze, muri tuware ariko iyo nzu sinarebyemo ko njye kwireba. Yarinze no kubarera aho ngaho kwe. ariko ubundi nk'iki ngiki ntitunze meye wakiniga hageze umwuka. nta nubwo binabaho. Ntacyo mvanye mu mujyi, ntacyo njyanyeyo, nta n'icyo size, nta n'icyo nsanze ko ibintu ntabwo ese uko kuma umugore wanjye sadari wewe, sadari mwakabyara wewe. Baba data we, baba data we, ndamwica ariko mushiki wanjye we ndamwica. umugore wanjye amwita ingurube ko n'ibiki byose. iriya nyana y'imbwa yiciye umugore ngo ndamwica Fani ndamwica kwitwa n'ubu.
nawe ukomeje ko Ngeze yifuza kubikuta papier jenike ngura zijya. Ngira naye masahani kiba gitondo. Ese pe yango. Mano ujye umugire inama. Sibyo wabikore neza nubwo akazi kawe ari akugutera. Uganyumve. Taruza agasuzugura agira. We gisa agira agasuzugurira agakumvira. Umbazi niba uri mushikiwe niba uri mubyara nibone karyase ntabwo ari karyase. Nawe uburenganzira afite hano ugomba gukora ibyo namuzaniye bitaba ibyo bakagenda. Wowe maburiza imubwira ndazabyumva. Gise ko yanze kunyumva. Kandi ndaza kubimwibwirira. Jogo. Karame babusha. Gara amazi nyuze ibirenge. Amazi. Yego babusha. Asa kiriya cyagiye kiri kugenda kirenduka nk'igifite ibikuba mu nda. Babusha si ibirenge gusa harugwa ari umubiri. Ano, reka ndekeraye. Kiraho amazi. Ushyiraho amazi se kugira ngo Apangose. Tuye mu masaka. Gishyushye cyane we. aragira vuba. Babusha. Akana karatera neza mu ndasa. Byose birakureba, wakoze ibikureba. Aya ntabwo ndeba. Kora ibikureba rero itakorera bifite ku ruhande. Tega Mabusha, nanjye ndi umukozi wawe ngomba kumenya uko umwana ameze. Sibyo? Ntabwo bikureba. Kora akazi kawe, urangiza umva imbere ugende. Mabusha. Iyo ndi kubara akajambo numva nshaka kukubwira sinzi niba uranyemerera. Ishimwa Mana, wowe turemeye ibishimisha amaso yacu. Ari kugeze kuri Mabusha uramwitondera uramuhanga umuhanga n'itoto risobetse mu bwiza butuma umurebye wese atamukoraho ijisho. Mabusha, urasa neza pe. Wagira ngo ukarabe inshyushyu ukisiga ubuki. Ufite ubwiza bwiza buzira imikori. Noneho ufite ibibero byiza bibobereye nk'amarebe yo ku mazi. Ku buryo ukurebye wese atagukuraho ijisho rwose. Ariko mana. Komeza useke shenge. Ufite akanyinya kanyura umutima wa boss. Iyo umwenyuye bimubera ifunguro ry'umunsi wose.